ni inkuru mbarirano y'umukobwa Elif ndetse na Uzani bombi bara abanyamakuru. Ini inkuru isa nkibabaje ngiye kukubwira yiganje muri filime yitwa Unfinished Love. Ini filime y'urukundo ariko urukundo rwabo rwa rukundo rudasanzwe nubwo bara abanyamakuru biteguraga kurushinga. Urukundo rwabo warugeze kure bitegura kugira ngo vuba mu gihe kidatinze kuko aba bombi bitewe n'igihe bari bamaranye urukundo rwabo rukumiye babane nta ngomye. Unfinished Love yari mukarani ashkilash n'urukundo rw'umukobwa n'uyu musore ariko nubwo bari abanyamakuru bazankuru zisa nk'izicukumbuye bakora nk'iperereza. Ni inkuru bisaba ko uyinjiyemo abameze nk'umuntu uri mwiperereza akazazana makuru yimbitse akaba ari byo Sheri w'uyu mukobwa bose nubwo bari abanyamakuru akaba ari byo yarazobereyemo akitwa Uzani. Uzani akaba umunyamakuru mwiza cyane. Umunsi umwe arakanguka abwira bosi we ko ari amakuru yamenye ndetse agomba kuba yashyira hanze ayo makuru afite ahuriye no guhuma kw'abantu bari guhuma muri iyo karitsiye imwe ya RTTP. Gusa bosi ntigeze yishimira iyo nkuru kuko niyumvaga ko ikijya makuru cyabo bapfa guhita bayisohora gutyo ngikundwe bitewe n'urwego bari bamaze kugira rw'imikorere. Akumva ko byibuze inkuru nibaramuka bayihinduye ari bwo buryo bwonyine bwo kugira ngo bakomeze batere imbere kuko ikinyamakuru cyo cyifuzaga byari kugira ngo bashyire hanze amakuru asa nkaho yanezeza abantu ariyo ya makuru bavuga ngo ibintu byacitse apana kuvuga ku bantu bafite ubumuga bwo guhuma ndetse n'ikiri gutera icyo kintu cy'ubwiganze bunini muri icyo karitsiye. Ntabwo icyo gitangaza makuru chief editor yarabyishimiye. Iki gihe umusore yavuye muri biro ya chef we ababaye cyane abwira umukunzi we ko hari umuprofeseri agiye kureba. Umuprofeseri akaba ari buruze kumufasha kuko yari yarakoze ubushakashatsi muri kiri gutera ubucucike bwinshi n'ubwinshi bw'abantu benshi bari guhura n'ikibazo cy'ubuhumyi. Uyu musore hari amakuru runaka yari amaze kumenya ku buryo ari buyifashishe akaba yakora inkuru isa nk'ibuvugizi leta ikagira icyo ibikoraho kuko byari inkomyi ndetse ari cyiza kiri gukomera. Uyu musore yasohotse n'umujinya mwinshi umukunzi waramukurikira barajyana. Uwamukurikiye ni Elif bawibuke barakundanaga cyane. Mu kujyana umusore yese amubwira ko hari gahunda bari bafite abanza kumujyana muri mize imwe inzu ndangamurage. Inzu ndangamurage yamuzanyemo yari y'amafoto kuko umusore ise mbere y'uko apfa no yahoze ari umunyamakuru ariko umunyamakuru wafotoraga akaba yarubatse mize yari ikomeye. Umusore yisohokanamo umukobwa bageze muri iyo mize amwerekamo ifoto ya kera papa yabafotoye bakiri batabona n'umukobwa ariho umukobwa ariyobewe icyo gihe yaratunguwe ntabwo arazi ko aribuze kwisanga ku ifoto nk'iyo umusore yari abwiritse. Icyo gihe barishimye bagira ibyishimo bidasanzwe icyo gihe baza no kuryamanira muri iyo mize bombi. Bavuye muri iyo mize bavuye baseka ibyishimo ari byinshi gusa umusore bakiva muri iyo mize yakiye telefone baravugana avugana na wa muprofeseri yifuje guhura nawe warakoze ubushakashatsi kuri cya kibazo cy'ubuhumyi abantu benshi bakundaga kugira muri iyo karitsiye imwe RTTP. Umusore yahise ashaka kwihuta ngo ajye kureba profeseri. Umukobwa naramubwira ati njyewe byibuze ngiye gukoresha agasukuta kanjye twari twajeho kari akamoto. Umusore amubwira ati wefata taxi ngiriye hakurya genda ifate nanjye mu rugo ni hafi ndagenda kuri aka kamoto. Umusore yagiye gufata taxi ageze imbere yabonye umuntu yari yabonyeho ni umusaza umwe yari yabonye umuntu umwe igihe yari arimo asohoka muri cya kinyamakuru akorera yinjiye muri esanseri yinjiyemo uwo muntu baza guhuriramo. Ageze imbere yongera kumubona mu gihe akireba uwo muntu yahise agongwa n'imodoka pickup y'umutuku. Ako kanya umusore yahise apfiraho Uzani. Ibyo bivuyeho bongera kutwereka ikindi gice mu magaraje ahantu hamwe haparika imodoka za modoka barimbura bangiza kugira ngo bazakore izindi modoka cyaje kuko iburayi imodoka zangiritse bagira igihe imodoka bakongera bakazishwanyaguza bakazakora izindi cya. Aha hari imodoka ari iparitse irimo undi musore muto
umupolisi usa nk'ukoresha ibiyobyabwenge. Ariko iki gihe ntabwo yari we, ahubwo wa musore bari bishe bagongesha ya pickup yari yazukiye muri uwo mupolisi wari uri aho ngaho. Uyu yari asanzwe ari umupolisi akitwa Kadiri, ariko kuri inshuro roho ye barishimuse bayishimuta muri wa mubiri, ndetse wa musore bari biciye kuri ya pickup azukira muri wa mubiri wa mupolisi. Mukuzukiraho biramuyobera, naye byaramutunguye, yirebye mu ndorerwamo abona n'undi muntu. Ako kanya wa mugabo wibuke na kubwembere yuko bamugonga yitegerezaga, yahise amwegera uruhande rwe amubwira ko yaturutse mu ijuru, ndetse aho bafasha abantu bapfuye mbere yuko hari ibintu batigeze basoza kandi bari bariho, aricyo bashinzwe mu ijuru, bakaba bafasha umwanzuro yuko bagomba kumugarura ku isi akasoza bimwe atasoje, nubwo ndetse agomba kubikora mu wundi mubiri wundi muntu, uwo nguwo bari bamushyizemo uwo mupolisi Kadiri. Umusore ikizamini yari afite ahangaha byari ukugira ngo umugambi yari afite mbere yuko bamwica ari umunyamakuru azabisoza azagaragaze icyateraga ubuhumyi bukaze, ndetse akazagaragaza noneho kuri inshuro abamwishe nk'uko bamugaruje muri uwo mubiri, bivuze ngo yari ozana ugarutse bwa kabiri ariko akagaruka mu wundi mubiri w'undi muntu. Byari ikizamini gikomeye, iki gihe ntabwo byari bumworohere, dore ko ibintu byari bimaze gukomera cyane. Umukobwa icyo gihe bo bari bagiye gushyingura wa mubiri w'uwo musore n'ubundi wakanguciye muri wa mupolisi. Icyo gihe yahamagaye umukobwa nimero yari akizi mu mutwe, ayihamagaye bavuga ko umukobwa agiye gushyingura Sheri we. Iki gihe umusore yarirukanse ajya kureba umukobwa, ariko mbere yaho gato uwo mugabo akiganire mubwiye ko nubwo ibyo byose byabaye adafite uburenganzira na buke bwo kugira umuntu abwira ko ari ozani, kuko umunsi azabigerageza ntibizigera bimuhira. Umusore aringinga biranga, ababwira ko byanze bikunze byashoboka byose yabibwira umukunzi we, cyangwa akabibwira ababyeyi be ko bakiri bazima, baramuhakanira mubwira ko ibyo batabimwemereye, nta muntu yemerewe kubibwira. Iki gihe umusore yaje aho bari bari kumushyingurira, bivuze ngo yari ari mu mubiri wo wa mupolisi. Umupolisi na ubwe ntiyari azi umupolisi abahe akora he, ibyo byinshi by'uwo mubiri yari amaze kugiramo ntiyari azi byinshi. Yaje ahantu umukobwa yari ari gushyingura umukunzi we, yegera umukobwa aramuganiriza ashaka guhita amwibwira neza amubwira uburyo ciwe ariwe ozani. Icyo gihe yahise aduhirwa n'ibintu byinshi mu mutwe bimubuza kuvuga ko ari we ozani. Umukobwa agwa mu kantu aribaza, umeze neza, ufite ikibazo ki? Uyu yahise abona ko umubiri afite bitapfa kumwemera ko yabwira umukobwa ko ari we ozani, arijijisha yigira neza nk'iyo shusho arimo yigira umupolisi, gusa avuga ko yahoze ari inshuti ya ozani nyakwigendera wa Piriyaho, abwira umukobwa. Iki gihe yavuyeho amenyanye n'uwo mukobwa Elif wari wapfushije umukunzi, gusa umukobwa ntiyari abizi ko umukunzi wari wagarutse nubwo yari yagarukiye mu wundi mubiri w'undi muntu. Ubwo umusore yari afite akazi kenshi ko kugira ngo azavumbure neza ninde wamwishe, gusa kimwe mu byo atarazi nuko atarazi ko uwo mubiri n'ubundi yazukiyemo uwo muntu iyi sura yari arimo ni nawe n'ubundi wari waramwishe, ariwe bari barahaye akazi ko kugira ngo bazamwice bamuvaneho. Nuko iyi filime yari Karan Ashkilash iteye yitwa Unfinished Love, kuyishaka biroroshye muri The Future urayibona, ni 0778 2391 ukayireba yose iyi nkubwiye. Ni short siri, ntabwo ari siri ndende mu buryo bworoshye. Yari wiyambaye The Future, ndabikonekere cyane kuri filime ziba zongera iminsi yo kubaho. Tubahereza.